Blog Talk Radio. bakunzi ba radiyo iteme reka nongere mbahe ikaze kandi mbasuhuza ni muri studio za radiyo iteme. Turi ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka w'2021. Turashimye Jean Paul mu kiganiro cyanyu igihe ni iki. Ikiganiro cyacu kikaba gitangiye. Bakunzi ba radiyo iteme nongeye kubasuhuza kandi mbaha ikaze muri ibi biganiro byacu. Ni ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka w'2021. Ikiganiro ni igihe ni iki mutegurirwa kandi mukagezwa nanjye Turashimye Jean Paul. Ikiganiro cyacu rero turagitangiye muri akanya aho tugiye guhera ku nkuru z'imurenge muri Sud Kivu, aho ingabo z'u Rwanda zivugwa, izindi ngabo z'u Rwanda zivugwa zigera kuri 300 cyangwa zirenga. Urumva ntawe zibaze ngo afate umubare cyangwa se note, uretse kuzireba bakagereranya bakurikije mu bwinshi bwazo ari ikigereranyo gusa, ariko barabivuga bazibonera kure, baravuga ko zigaragara ko zigera kuri 300. Ibyo rero bikaba bibaye mu gihe Depite Moise Nyarugabo w'umunyamurenge, nawe muzi cyane muri politike ya Kongo kandi wagaragaye kenshi muri kuva RCD yatangira na nyuma yaho, nawe uyu munsi yakomeje gukora ibisa n'ubukangurambaga yamagana ubwicanyi bubera hari imurenge, aho avuga ko na Red Tabara nayo ubwayo iri mu bikorwa by'ubwicanyi hamwe na Mayimaye. Iyo rero bavuze Red Tabara murabizi ko baba badasize leta y'u Rwanda inyuma. Mu magambo yavuze turaza kuyumva mu kanya, ariko mbere y'uko tuza kugaruka kuri iyo nkuru z'imurenge turaza no kuvuga kuri guverinoma nshya ya Perezida Museveni, aho uyu munsi yatangaje guverinoma nshya, aho leta y'u Rwanda n'ibinyamakuru byayo byari byamaze kurya umunyu, bavuga ko amakuru bafite ari uko ngo Sam Kutesa aza gusimburwa. Reka mvuge Sam Kutesa wari ukuriye ububanyi n'amahanga, ngo bari bashishimye cyane kuko bari bumvise igihuha yuko ngo ari buze gusimburwa na Aedona Ayebare, uwo akaba ari mukuru wa Abel Kandiho, bavuga ko afite umubano wihariye cyangwa se n'abanyarwanda cyangwa se na Kagame ubwe bumvikana, ariko ko mbivuga kuko bavuga ko yagiye ari ugerageza kubaka umubano hagati y'u Rwanda na Uganda, ariko bikaba byaraniranye, ndetse akaba yaragaragaye kenshi atumwa kuri Kagame nk'intumwa yihariye ya Museveni, ariko ibi bintu ntibyigeze bihinduka kubera nyine murabizi imyitwarire ya Kagame. Uwo rero bari bavuze ko ari we ngo bafite amakuru ashimishije ko niba ariko bigenze ku mubano wa Uganda n'u Rwanda ushobora kongera ukagenda neza, ariko siko byarangiye bigenza, ahubwo Perezida Museveni akaba yashyizeho yanomye uwitwa General Jeje Odongo, akaba ari wasimbuye Sam Kutesa ku mwanya w'ububanyi n'amahanga w'igihugu, ariko nako muri guverinoma nshya. Jeje Odongo rero ni umuntu utari mushyashya muri politike yo muri Uganda, ndetse mu gihe cya conflict z'u Rwanda na Uganda
igihe cya 1998 ubwo ingabo z'u Rwanda n'iz'Uganda zarwaniraga muri Congo za Kisangani, niwe wari umugaba mukuru w'ingabo za Uganda za UPDF, ariwe bitaga icyo gihe Army Commander w'ingabo za UPDF. Aje rero muri uyu mwanya avuye muri Minisiteri y'Umutekano, aho bavuga ko wari umukuru w'ingabo za Uganda yabaye ariwe wagiye muri ya minisiteri nka secretary d'etat cyangwa se ministre wungirije. Kuri iyi nkuru rero ya guverinoma ya Museveni ntabwo turi buyitindeho, uretse gusa kuri icyo kintu ntabwo nyigarukaho, ndetse cyari cyo gusa cy'uko leta y'u Rwanda cyangwa se abamotsi b'u Rwanda bavugaga ko hashobora kuza amakuru meza ko ashobora Sam Kutesa ashobora gusimburwa na Ayedona Ayebare, ngo noneho ngo umubano w'u Rwanda ukaba ushobora kugenda neza. Gusa sinava kuri iyi nkuru navuze ko ikibazo cy'umubano w'u Rwanda na Uganda kidashingiye kuri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Uganda. Ikibazo kiri i Kigali mu Rwanda, ikibazo kiri mu Rugwiro, ikibazo kiri kuri Kagame ubwe adakemuye imyitwarire ye. Rero nubwo wazana Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga uvuye mu ijuru muri Uganda, nta na kimwe ashobora gukemura n'ubu Rwanda na ambasaderi uko yaba ameze kose. Turagaruka kandi ku bikorwa by'urunana nyarwanda ruharanira impinduka ARC mu gihugu imbere, aho muri iyi minsi ishize urunana rwegereye abaturage. Umwe rero mu bantu wagizweho ingaruka n'ibikorwa by'urunana muraza kumwumva muri iki kiganiro cyacu. Andi makuru tutari buvuge, tutari butindeho cyane, ariko dushaka kugira ngo tuyabamenyeshe gusa utava muri tutababwiye, ni Israel, impinduka muri Israel, aho Benjamin Netanyahu akunze kwita Bibi akaba yaramaze imyaka myinshi ku butegetsi, ndetse bavuga ko ari we minisitiri w'intebe wa mbere wamaze igihe kingana n'icyo amaze hariya muri Israel. Akaba rero ari busimburwe, ndetse minisiteri nako guverinoma izamusimbura ikaba ishobora kurahizwa ku cyumweru. Izaba rero iyobowe n'uwitwa Naftali Bennett, niwe rero uzaba premier ministre. Nubwo bikigeragezwa bavuga ko Bibi Netanyahu akomeza kugerageza ko babloka iyo coalition, akaba ari coalition y'abantu bishyize hamwe gusa, bavuga ko ikibahuje cyonyine ari uko bamu unseatinga cyangwa se bamuvana kuri ubutegetsi, nubwo nabo ubwabo bavuga ko hari byinshi batavuga rumwe, ariko icyo cyo uko bagomba kumuvana ku premier ministre ko amaze igihe cyo bakivugaho rumwe. Ubwo rero iyi ngoma ye ishobora kurangira. Nubwo bivuga gutyo, amakuru ndiho mbona nuko avuga ko ngo bakeneye majority, ijwi rimwe gusa ngo niryo akeneye kugira ngo barebe ko bananira kurahiza iyo guverinoma. Ariko amakuru yandi tubona nuko byarangiye bisa nkaho bitakiri muri procedure, cyangwa se ko biri out of reach, ko bishobora kuba atashobora guhagarika iyi coalition. Bityo rero Bennett akaba ari ushobora kuba premier ministre guhera ku cyumweru, ashobora kurahizwa. Mu yandi makuru ni intambara ikomeje kuyogoza ibintu muri Ituri, ndetse ikaba bavuga ko rwose n'abasirikare ba Kongo bamwe bariho bapfa. Hari intambara ikomeye cyane, ariko abaturage banejejwe n'uburyo ingabo za Kongo muri ya etat de siège bazirimo zitwara, ku buryo nubwo harimo abantu benshi barimo gupfa, ariko imijyi myinshi cyangwa se ma village menshi yatangiye kwigarurirwa n'ingabo za Kongo, ku buryo bavuga ko ubucuruzi bwatangiye kugenda neza, ndetse n'umuhanda wabaye nyabagendwa ari ukuva Beni muri za Ituri kujya Goma umeze neza. Hagati aho tukivuga Goma, nyuma y'ikirunga nuko nabwo habaye Goma basabye, guverineri yavuze ko abatarafite amazu yangijwe n'amavoka bashobora gusubira mu byabo, abandi bitwa abasinistre yangijwe na voka bafite amazu cyangwa se imitungo yangijwe na voka bo bakontakta inzego zibishinzwe. Rero ku bantu baturiye za Goma, urumva ko leta nibura yatanze iyo humure ko bigaragara ko cya cyoba cyari kimaze iminsi gishobora kuba kitagihari.
amakuru twagiye tubona n'amakuru yandi ya Macron bavuga ko ndetse ntibavuga ko byagaragaye akubitwa urushyi kwitama ariko iyo si inkuru muri France cyabaye kuri Sarkozy bamukurura amakoti nawe muri buriya buryo ari hagerageza gusuhuza abantu muri South West y'Ubufaransa ndetse na Hollande bamusutseho poudre uyu munsi rero yari Macron ariko ibikorwa nk'ibyo ngibyo byamaganwe n'abarwanya ubutegetsi bwa Macron baravuga ko biriya myitwarire ariyo kwamagana mu Bufaransa ibyo rero bikaba byavuzwe n'umwe mu bazi ko barwanya cyane Macron n'ubutegetsi bwe witwa Marine Le Pen muri aya magambo. Je considère ce genre de comportement inadmissible et je vous le dis avec une fermeté totale. Il est inadmissible de s'attaquer physiquement au président de la République. Il est inadmissible de s'attaquer à des responsables politiques, mais plus encore au président de la République, parce qu'il est le président de la République. Vous voyez, moi évidemment, vous le savez, je suis la première opposante à Emmanuel Macron, mais il est le président de la République. Et à ce titre, on peut le combattre politiquement, mais on ne peut pas se permettre d'avoir à son égard le moindre geste, la moindre violence. Je considère que ce comportement est inadmissible et profondément condamnable dans une démocratie. Ku batazi igifaransa cyangwa bavuga gike nk'icyange rero icyo ukwiriye kuvanamo gusa nuko ngo abantu barwanya Macron bayivugamo nawe ko bakoresha izindi nzira ari ukumurwayi waba umwanga utamukunda nawe yishyira mu bantu bamurwanya ndetse wa mbere mu Bufaransa atari ko tuzamurwanya mu buryo bwa politiki iriya myitwarire ko ariyo kwamaganwa idakwiriye na busa idakwiriye no kwemerwa mu Bufaransa kandi koko nibyo hari demokarasi bafite aho bavugira bafite inteko bafite ntabwo bameze nk'iwacu twabuze nta udashobora no kwigaragambya bariya bashobora no kwigaragambya bakajya kubivuga biriya rero ni ibintu by'imyitwarire mibi imyitwarire y'ubumayibobo ntabwo ari ibikorwa bikwiriye gushyigikirwa nk'uko Marine Le Pen nawe abivuga iyo nkuru rero nayo ntabwo nyigarukaho nuko gusanzwe ko yacicikanye hirya no hino haba ku mbuga ubwo rero mwumve icyo abafaransa babivugaho bumva ko bari hamwe kuri ibyo bintu kandi koko nibyo nayo imaze gusobanura ko bafite inzira zindi bafite izindi avenue zo kurwanya ubutegetsi bashobora kwigaragambya bakayakwirirwa bahagaze imbere y'ubutegetsi bwe ibyo ntibabinanirwa iriya ntabwo ari imyitwarire yo gutambutsa ibitekerezo mu gihe ufite izindi nzira reka rero tugaruke muri iki kiganiro nyirizina mbere y'uko ariko njya mu kiganiro ubwacyo ndagira ngo mbanze babwire ko ahangaha dufite bagenzi banjye duhuriye mu runana nyarwanda ruhana impinduka arke ndetse si na bagenzi banjye gusa duhuriyemo nk'abanyamuryango n'abayobozi mu runana aho naje kuganira nabo by'umwihariko turi buze kuvuga kuri kiriya gikorwa urunana rwakoze mu gihugu aho bakoze ibikorwa by'ubutabazi byo kwegera abaturage no gutanga imfashanyo z'ibanze zikenewe ubwo rero ni mu kanya ndaza kubaha ikaze ni Tabita Gwiza ukuriye mobilisation cyangwa se ubukangurambaga mu runana ndetse na Ashire Kamana akaba ari akuriye communication na diplomasi ariko akaba ari n'umuvugizi w'urunana nyarwanda mu kanya rero ndaza kubaha ikaze muri iki kiganiro mbere y'uko mbaha ikaze iyi nkuru y'umurenge ndagira ngo nyiveho tuze tugaruke iwacu mu Rwanda maze kuvuga kuri iyi nkuru y'umurenge hashize iminsi mikeya cyane mwumvise witwa Bukuru Ntwari wapfuye yishwe tudashidikanyaho nabwiye ko iperereza twege nayo kuko leta y'u Rwanda ikora iperereza natwe twatangiye itohoza ku rupfu rw'uyu munyamurenge wari usanzwe avugira abanyamurenge cyane ari hariya mu gihugu cy'u Rwanda yamaze n'iminsi agaragara muri za media z'u Rwanda muri televiziyo ndetse nationale y'u Rwanda avuga kuri kiriya kibazo ariko mwibuke yuko kiriya kibazo cyabaye tabu
mu Rwanda aho rimwe na rimwe bandikaga inkuru bakazisiba kuko badashaka ko abanyamurenge bavuga kuri kiriya kibazo bakivuye imuzi. Maître Bukuru rero akaba yaramaze n'iminsi bavuga ko yandikira Perezida Tshisekedi, yandikira Perezida wo muri Tanzania, yandikira n'abandi bakuru b'ibihugu, kandi afite n'umuntu wari ufite autorité cyangwa se yari afite credibilité, yari afite ubwo autorité ni authority mu cyongereza, mbese ufite ushobora kuvuga ku kintu runaka kikumvikana kubera uburyo yigaragaje muri sosiyete yari ijwi rya benshi kandi yubashywe na sosiyete cyangwa se na communauté mubabarire y'abanyamurenge. Arapfuye, bazamushyingura ejo bundi kuwa 4 jeudi nibwo bazafata umurambo we. Mu gihe ibi bikiri aho ngaho, abasirikare b'u Rwanda baravugwa mu murenge mu bice by'ahitwa Rurambo, bavuga ko berekezaho Reditabara. Abandi bakatubwira ko Reditabara itakigenga, ahubwo ko leta y'u Rwanda ariyo yihishe hariya ikoreramo ibikorwa mu izina ryayo, bagatera abanyamurenge kugira bakomeze bagaragaze ko kariya karere ari akarere kadashobotse cyangwa se katari mu mutekano. Ariko leta y'u Rwanda ikaba ifite n'iyindi mpamvu, ariyo kugira ngo babone aho bakwihisha, cyane cyane ko abanyamurenge bo badashobora kubemera, ndetse babanze bavuga ati ibyo twabonye twarabibonye, mugume iwanyu muzadufashe mu bundi buryo, ariko ntimuzigere mwongera kugaruka kwivanga mu bibazo byacu. Ibyo kandi bibaye nyuma y'aho umuntu w'umudamu wari watwaye imfashanyo yakusanyijwe n'abanyamurenge ayijyanye mu bantu bavuye mu byabo bivanywemo n'iriya ntambara zimaze iminsi, afashwe agafungwa na leta y'u Rwanda. Hari imbere gato y'aho Bukuru apfa yicwa, ntabwo yafashwe muri Kongo, ibi nabivuzeho mbere, yiciwe nako yafungiwe mu Rwanda. Abanyamurenge baravuga bati nyabuna mufungure uyu muntu, yaratabaye bagenzi be, impuzu, imyenda y'abantu bavuye mu byabo batwikiwe amazu, afungwa na leta y'u Rwanda. Yarangiza ikavuga ngo irengera uburenganzira bwa muntu. Wakwibaza ko leta y'u Rwanda ubwayo kubera amateka yayo special FPR kandi niri ku butegetsi yaba yaravanye mu isomo, ifite isomo ryo kumva ko abantu koko barengana bagomba kwirwanaho, kuko nayo yirwanyeho kandi yabikoze yihisha mu bihugu hirya no hino, ikora y'ubukangurambaga PR. Ariko ibirababaje cyane kubona bafunga abantu batwaye imfashanyo z'ibanze, barangiza umuntu wari usigaye ari ijwi ryabo muri za media zubaha, ushobora kwandikirana n'abanyamahanga n'abaperezida inzandiko bagashobora kuzakira, bagira bake bati reka tumwice. Iryo jwi riveho, noneho habemo n'ihahamuka byo kugira ngo hatazagira n'undi ubitekereza. Moise Nyarugabo, umudepite wabaye depite muri Kongo igihe kinini, yagize icyo avuga mu minsi yashize ku bijyanye n'ubwicanyi bubera imurenge, ndetse aza gutunga n'urutoke Reditabara. Benshi ubu basigaye bumva Reditabara bagatekereza leta y'u Rwanda. Reka twumve mu magambo magufi icyo yavuze kuri buriya bwicanyi bwo mu murenge. Qui se passe dans une partie de la République, derrière les rideaux sombres, dans un blackout complet. Une extermination d'un peuple en cours, des massacres à grande échelle, une épuration ethnique planifiée et en pleine exécution dans les hauts plateaux d'Uvira, de Fizi et de Mwenga, dans un silence complet. La preuve de ce silence complice pour les uns et complaisant et coupable pour les autres est que ce que je vais vous révéler tout de suite est d'une cruauté sans nom, mais même vous les journalistes, vous n'en saviez rien, vous n'en avez jamais entendu parler, sauf peut-être de ma bouche. Et à moi,
on a déjà trouvé une réponse simple. Quand je dénonce l'épuration ethnique des Banyamulenge, on me dit c'est de la victimisation. Tenez, le samedi passé, 29 mai 2021, une grande coalition de Maïmaï Yakutumba, Maïmaï Kibukila, venus de Fizi, pour se joindre au Maïmaï Makanaki, Mushombe, Idi et Ilunga, avec leurs alliés du Red Tabara, groupe armé burundais, ont lancé une attaque contre le reste des villages Banyamulenge dans le groupement de Bijombo en territoire d'Uvira. La plupart d'autres villages avaient déjà été détruits complètement. Ils ont brûlé et rasé complètement 9 villages. Kouingwa, Kanogo, Murambya catholique, Rushimisha, Murambya Jimbo, Muturirwa, Nyakirango, Nyarwango et Kiziba. Au cours de ces attaques, 5 personnes ont été tuées. Ndagira gusa mwumve aho atunga urutoke leta Red Tabara, aho abantu benshi basigaye bavuga ko Red Tabara yinjiwe, ndetse muri iyi minsi rero, ndetse nako mu minsi ejo atari na kera, amakuru twabonye nuko habaye kwambuka kw'ingabo zavaga mu Rwanda. Bavuga ko byanze bikunze ari abaje kongera akababaro muri mu kari gasanzwe, aho bavuga ko zigera kuri magana atatu zaje ziyunga kuzari zihari, cyangwa se izaba zimaze iminsi zikora amarorerwa. Wakwibaza uti se Red Tabara irwanya ubutegetsi bw'u Burundi ihindukira iti ikarwanya Abanyamulenge, yarwanya ite Gumino, yarwanya ite Twirwaneho? Ntabwo ushobora kubyumva. Red Tabara ntabwo ifite intérêt yo kugira ngo yijye kuri za crime de guerre mu gihugu cy'ahandi, kandi kidafite aho gihuriye ku bantu, kuri community idafite aho ihuriye n'igihugu barwana nacyo. Abanyamulenge ahantu bari ntabwo ari ukuvuga ngo bababuza inzira yo kujya iwabo, ntaho bihuriye. Ibyo yenda ni ibyo buri muntu wese ashobora gukora isesengura, cyangwa se agakora itohoza rye ryihariye. Ni mu biganiro bindi tuzabigarukaho. Mwabyumvise ko Abanyamulenge bahagurutse, bamaze iminsi bakora ibiganiro bitandukanye, bimwe nanjye nitabira kuri za YouTube, aho bavuga ko intwari nyinshi zabyutse, ndetse bavuga bati urupfu rwa Bukuru nubwo rubabaje, Imana imuhe iruhuko, ariko rwakanguye benshi batari kwirirwa bavuga. None uyu munsi batanavuga batari tuzibari, n'uyu munsi bakaba baje ahagaragara bakamagana ariya mahano, biriya bwicanyi bugamije kugira ngo Abanyamulenge batagira ijwi. Ubwo rero icyo leta y'u Rwanda ishaka hariya kizagaragara, ariko ishobora no kuzahakura imbwa yiruka. Banyarwandakazi bakunzi ba radiyo Iteme n'ibiganiro byayo, ndetse n'abakunzi b'ikiganiro igihe n'iki, reka rero nk'uko namaze kubasezeranya nako nongere mpe ikaze bagenzi banjye turi kumwe. Ariko mbere y'uko yenda mbahe ikaze mbabarire, ndagira ngo icyo nshaka ko tuganiraho cyane ni ikijyanye n'intambwe ARC yateye yo kugira ngo yite ku bibazo by'ibanze bya bamwe mu Banyarwanda bari imbere ariko mu gihugu. Reka twumve icyo gikorwa uko bakivuga, abo cyagizeho ingaruka nziza. Namaze kumenya yuko urunana ruharanira impinduka nyarwanda hari bamwe muri mwebwe bashoboye gufashwa bakishyurirwa mituweli, bagahabwa abana bagashobora kubona amakayi, abandi bagashobora kwishyurirwa udufaranga duke dushoboka, ndetse wenda n'utwenda tw'ishuri simbizi uraza kutubwira, ndetse hakaba harashobotse n'uburyo bumwe bwo kugaburira abaturage bakeya bashobotse, ariko bake cyane ugereranyije n'ikibazo ukuntu giteye. Icyo kintu ari nacyo wenda wowe ubwawe wabuze uti ndashaka gushima, turaza kugenda tunabigarukaho n'ibibazo mufite.
iki cyo kuba mwumva abantu batavuga rumwe na leta y'u Rwanda bari hanze bafata icyemezo cyo kuvuga bati reka durebe ukuntu twumva abaturage bahangayitse bafite ibibazo nibura tubagenera inkunga. Nkawe Kanyarwanda wowe ubwawe wakitikiye wambwiye uti ndumva aricyo nabivugaho, icyo cyo wakivugaho iki? Noneho dukomeza n'ikiganiro cyacu nze no kuza kubaza mugenzi wacu turi kumwe muri studio. ikintu nakivugaho icambere ni kubanza gushimira urunana ruharanira impinduka z'abanyarwanda, kubera ko burya umuntu uguhaye icyo kurya akakwishyurira mitiweli, akakugurira amakayi y'abana, akakugurira inifomo y'abana, akakugurira ibikapu by'abana, akakugurira amakaramu, uwo muntu yo gushimirwa no kubugirizwa impundu ugakorerwa amashyi, kuko uwo muntu aba agutabaye cyane. Mitiweli burya umuntu uguhaye mitiweli ibiruta mitiweli ibiruta imifuka ijana y'umuceri. Ati mbivugiye iki? Kubera ko mitiweli icyo gihe ntabwo ugihangayika ngo umwana narwara azivuza ate, ntabwo ugihangayika ngo atese ndamutse nguye impanuka mu nzira nakwivuza ate. Ubu ngubu aho umuntu yicaye yishimye yidunda avuga ngo ati mu gihe abandi bazaba bari kuvuga ngo ati mitiweli iravase ngewe yanjye yarishyuwe. niyo mpamvu ngomba gushimira abanyarwanda bafite umutima utabara, bakomeze bawugire badutabare, bamenye ko twahangayitse bitewe n'ishimirwa bigakubitaho muri covid. aho rero ni mu magambo magufi uyu muvandimwe washimiraga yari kuri mikoro ya Benoit Umuhoza mu kiganiro akorana na Miseti Karege cyitwa urwatubyaye, gikorwa ubundi gisanzwe gikorwa buri wa gatatu w'icyumweru, kikaba cyarabaye ariko kuwa mbere ku munsi w'ejo. Abashaka rero kugikurikirana mwagikurikirana, mwareba kuri radiyo iteme ikiganiro cyaciyeho tariki 7 mukaza kumva version ndende y'iyi bikorwa by'indashyikirwa byashobowe kugerwaho cyangwa se uko abantu bakozweho n'iki gikorwa cy'urunana. Ndagira ngo mpite mpa ikaze Tabita Gwiza ndetse na Ashire Kamana. Ndumva mikoro zanyu zifunguye, mpereye kuri wowe Tabita, reka mbanze numve ko mikoro imeze neza. Ikaze muri studio za Radio Tene, ikaze mu kiganiro gihe niki. Murakoze cyane Jean Paul, nizere ko mu nyumva. Ndagushuhuje n'abakunzi ba Radio Tene, ubwo murakoze cyane kuntumira mu kiganiro igihe niki. Murakoze, kandi ni ikiganiro ubundi nturi umushyitsi. Reka numve ko na mugenzi wacu nawe tumufite muri studio, kandi nawe mikoro ndabona ifunguye. Ashire Kamana, niba unyumva nawe nguhaye ikaze muri ikiganiro. Ndakumva 5-5 Jean Paul, baje kugusuza, ndasuza na Tabita, kandi nongera kubashimira ku bwitange bwanyu umwanya mufata mu kugira ngo mukore ibi biganiro bishinzwe gukangura abanyarwanda kumenya guharanira uburenganzira bwabo no kubereka ko bafite ubutegetsi badakwiriye. Ndasuhuza n'abanyarwanda muri rusange abazumva iki kiganiro, by'umwihariko abanyamuryango b'urunana nyarwanda ruharanira impinduka ndetse n'abakunzi ba Radio Iteme muri rusange. Ndizera ko tuzakugira ikiganiro. Urakoze cyane Ashire Kamana. Ntabwo rero nabaintroduce mbere gato yuko mbaha ikaze namwe kugira ngo muze muri studio, ntabwo mbitindaho. Ndetse ni iki kiganiro ntabwo ari kinini cyane, ndagira ngo ariko dukore reaction cyangwa se mahereye wenda kuri Tabita. Wowe wumvise amajwi y'abagizweho ingaruka cyangwa se bafashijwe, abo urunana rwakoze ku mutima kubera ikibazo bari bafite. Bamwe muri bo abanyarwanda batuye baba munsi y'ibiti, abandi babuze aho baba, ariko singiye kwizimba amagambo. Reka ni nayo mpamvu nagira ngo
nawe ugire icyo ubivugaho yatumye ngutumira biriya bikorwa abanyarwanda babaye ni benshi cyane ariko hari impamvu yatumye mutekereza cyangwa se dutekereza kugira ngo nibura igitonyanga gitoya kirute buri ndagira ngo utubwire wowe impamvu ya kiriya gikorwa impamvu cyatekerejwe na reaction kuko benshi ntabwo bumvise uburyo bagiye bari abaturage bagiye babivuga ariko kenshi dukunze kuvuga ko hari igihe usanga ibibazo dufite ari byinshi cyane tudashobora kubikemura bikaba urwitwazo rwo gutuma tutagira n'icyo dukora wowe rero uramenyerewe ahangaha muri media mu kiganiro ubumuntu mu bantu ndetse icyo kiganiro mbere y'uko kinatangira wari waratangije ibintu by'ubumuntu mbere wanabiciraga no mu kiganiro cya igihe n'iki ubu rero ufite ikiganiro cyihariye gisa nk'aho gikora bimwe na biriya bikorwa urunana rwakoze mu gihugu imbere Tabita ndagira ngo reaction yawe uyivuge mu magambo magufi murakoze Jean Paul oya wandimise da muri mita kuko mita nuko gusa yenda nkuko nabivuze ikiganiro kirambuye cyo kiri mu rwatubyaye ariko reaction yawe nawe irakenewe nibyo ndagira ngo mbanze mbere ko ngira commentaire nkora banze nsuhuze Achille ntabwo nari namushuhuje ubwo rero kuri iki gikorwa cy'indashyikirwa urunana ruharanira impinduka z'abanyarwanda ni igikorwa cyo gushima reka nshimire na bagenzi bacu bakoze iki kiganiro bo muri Europe Benoit na Anisette ni ukuri bakoze igikorwa cyiza cyane rero urunana bagenzi banjye turi kumwe mu runana kubashimira numva kubona amagambo nabivugamo bingoye kubona iki gitekerezo abantu bo mu runana barahagurutse baravuga bati tugomba gutera intambwe tugatera intambwe tukajya kwegera abaturage noneho mu gihugu imbere iki ni igikorwa cy'indashyikirwa umuntu wese wacyumva yashimira abantu bo mu runana ruharanira impinduka z'abanyarwanda wabivuze njya ngira ibiganiro cyangwa se n'umushinga mfite w'ubumuntu mu bantu jewe uwo mushinga cyane cyane njya mu mpunzi mu bihugu byinshi bitandukanye bya Afurika abakunda kunkurikira muri icyo kiganiro cyanjye njya mu bihugu biri hanze y'u Rwanda mu mpunzi dore no mu minsi ishize noneho twari muri Congo Brazzaville bwari ubwa mbere tugezeyo ariko twaganiriye n'impunzi zaho twumva ibibazo bafite ubu naho mu minsi iri imbere kubw'Imana nidushoboza tuzashingayo umushinga ariko nari ntaragera mu gihugu imbere mu mushinga wanjye w'umuntu urunana rero twaravuze ruti reka dutere intambwe reka rero mbashimire mbikuye ku mutima ibi byo gutera intambwe tukajya mu baturage tukajya kumenya ibibazo abaturage bafite nibyo twifuza gukomeza ubu twabitangiye muriyumviye murabyumvise Jean Paul wabivuze uti abatarumvise iki kiganiro cyakozwe na bagenzi bacu bari muri Europe muzagende kuri Radio Iteme Europe muzacyumva baganiriye n'abo bavandimwe bakiriye ubwo bufasha bavuga bati turabashimira mwabyiyumviye mwumvise agace gatoya ariko ndabahamagarira ngo muzajye kumva ikiganiro ni ikiganiro cyiza abaturage bashimira urunana ko icyo gikorwa cyabageze ku mutima mwumvise anavuga ati ndashimira abanyarwanda bafite umutima utabara ariko ni iki kitubuza gutabara banyarwandakazi ni iki kitubuza gutabara hari ibintu namaze kuromarika mu banyarwanda cyane cyane bitewe n'ibi biganiro mbamo by'ubumuntu abanyarwanda ntabwo ari bose by the way ndaprofita nshimire abantu
bafite ubumuntu, bafite bumva ububabare bw'abandi bantu, bagahaguruka bagafungura igipfunsi. Niyo terime nkunda gukoresha mu kiganiro cyanjye, bagafungura igipfunsi. Iyo ufunguye igipfunsi kirimo cyose, yaba ari $1 yaba amadolari 100, yaba ari 1000, aragenda akagaburira abana, akabagurira mituweli, akabasubiza mu ishuri, akabagurira iniforume, akagaburira umubyeyi wa burayi udashobora no gufata uwo mwana, gufasha uwo mwana kubera ko nawe atashoboye kurya. Ariko hari abantu bake bafite uwo mutima, namaze kubibona. Ubwiruta abantu barababaye, bagahaguruka bagatabara. Hari n'abandi iyo batumvise ibintu by'ibihuha bivuga biti nimuhaguruke mutange amafaranga, njyewe ndabakorera ibi, bazi ko ari ibihuha, ari ukubeshya, ariko bagahaguruka amafaranga bakayatanga. Ariko wababwira uti hariya hari abana bashonje, reka bakareba hirya nk'aho bitabareba. Ariko ndashimira abantu bo mu runana, uwo mutima mwawugize wo kuvuga muti reka tujye mu gihugu imbere, hari ibibazo biteye ubwoba. Ariko mwabonye abayobozi batita ku bibazo by'abaturage, mwabonye abayobozi aho kugira ngo bashyire imbaraga mu bibazo abaturage bafite, barashonje, ahubwo bakajya kubasenyera, ahubwo bakabica. Utatse uvuze ati ibi ngibi ntibigenda, dore murandenganya, bakamwica. Uwo batishe bakamwambura, n'utwo yari afite dukeya bakadutwara. Mwabonye ubuyobozi bushyira energy, amafaranga yose bakayamarira mu bambari babo, ngo ntibajye muri za social media bajye kurwanya ngo abo bita ngo ni abarwanya ubutegetsi. Akaba ari aho ya mafaranga yakagombye kujya gufasha abaturage, ya mafaranga yakagombye kujya kugura mituweli z'abaturage, ya mafaranga yakagombye kujya kugurira abaturage ibyo kurya. Barashonje, bamerewe nabi, ahubwo ayo mafaranga akajya guha abo bantu birirwa batukana. Ukajya kuri Facebook ugasanga baratukana, bihaye umuntu, bamututse, bamuhindanyije, bagiye mu buzima bwe bw'iwabo mu nzu. Ariko ibi ni agahinda. Urunana rero twiyemeje twese, abayobozi bo mu runana twiyemeje guhaguruka tukegera abaturage mu gihugu. Kandi ntabwo ari bariya mwumvise gusa, igihugu cyose turimo, mu gihugu cyose turimo twiyemeje gushyira imbaraga hamwe izo dushoboye. Ntihagire uwumva yuko tugiye gukemura ibibazo by'abaturage bose, tuzajya dukora ibyo dushoboye. Kandi nta nubwo ushobora kujya kurangiza ibibazo by'abantu bose, by'abanyarwanda bose, kuko benshi cyane bafite ibibazo, barashonje, barababaye. Ariko ibyo dushoboye twiyemeje kubikora nk'urunana ruharanira impinduka z'abanyarwanda. Hari ibikorwa bimwe na bimwe bishobora gutegereza, ariko mbabwire hari n'ibindi bidashobora gutegereza. Ariko nimumbabarire mumbwire, nk'umwana wa burayi wananiwe kujya mu ishuri kubera ko atashoboye kurya, harya nk'ibyo nabyo birategereza? Nk'ibyo nabyo birategereza? Bene ibyo bidategereza nibyo twiyemeje nk'urunana guhaguruka tukajya kugerageza. Ntabwo navuga ngo nirate ngo byose tuzabikemura, oya, ariko ibishoboka, ibyo bidashobora gutegereza, mu bantu batari bose, bake tuzashobora kubona no kugeraho, tuzagerageza kubageraho, kandi tuzagera muri kwen zose zo mu gihugu. Rero nagira ngo mpamagarire n'abandi bose bari muri opozisiyo, nimuhaguruke. Ntabwo mbibutsa, icyo ni igikorwa twese numva dukwiriye gushyira ku mutima, tugashyira ku mutima bene wacu bababaye, bashonje, bafite ibibazo by'indengakamere. Rero nagira ngo ntizimbye mu magambo Jean Paul, nagira ngo nshimire cyane abantu bo mu runana ruharanira impinduka z'abanyarwanda ko bagize iki gitekerezo cyo kujya kwegera abaturage mu gihugu imbere. Nagira ngo mbibashimire kandi mbabwire ko turi kumwe. Murakoze cyane.
niho ukoze tabita nangiye kubaza niba igikorwa kigarukira hariya gusa ariko wabivuze ko bizajya n'ahandi. Ibyo rero ni ibyo mu gihe kiri imbere tuzakomeza kubaha update aho ibyo bikorwa byo ubutabazi bigeze. Nk'uko babivugaga, hari ibikorwa bishobora kuzategereza koko kubona ubuyobozi kugira ngo ugende ukoreshe bije za leta, ariko hari n'ibindi bikorwa bitagomba gutegereza, cyane ko bitatuma akandi kazi kandi turimo gahagarara. Kimwe ntikibuza ikindi gukorwa. Tabita rero ndongeye ndagushimiye. Sorry Jean Paul, hari akandi gato nagira ngo nongereho mbere ko ngenda, ubwo ndahita mva no muri studio. Nagira ngo mbongerereho ko twiyemeje kandi tunifuza ko ubutegetsi buri imbere buzaba, cyangwa se ubuyobozi, reka mvuga ubuyobozi, ni ubuyobozi ari abayobozi bayobora neza, bita ku baturage, bakamenya ibibazo abaturage bafite. Buba ari ubuyobozi, ntabwo buba ari ubutegetsi. Ubuyobozi buri imbere twifuza ni uko buzaba bushingiye ku bumuntu. Rero nagira ngo nongere mbibibutse kandi mbyibutse n'abanyarwanda bose ko urunana twifuza ko politike tuzaba dushingiyeho tuzaba tugenderaho izaba ishingiye ku bumuntu. Urya ufite ubumuntu nibwo umenya n'aba baturage, ukamenya ibyo abaturage bakeneye, ukagenda ukamanuka nubwo biba byitwa ngo uri hariya minisitiri runaka, perezida w'igihugu se, ukamanuka ukajya mu baturage, kuko n'ubundi uba uri umukozi wabo. Abayobozi baba ari abakozi b'abaturage, nubwo mu gihugu cyacu babirengagiza, ntibashake no kubareba no kumenya ibibazo byabo, ahubwo ugasanga nibo babibatera. Ariko ubu buyobozi buri imbere ahangaha muri iki gihugu, ubwo twifuza tunaharanira, reka mbishimangire, tunaharanira, buzaba bushingiye ku bumuntu. Murakoze cyane Jean Paul. Urakoze Tabita, nongere ngushimire. Ndagira ngo nompe ikaze, mboneraho guha ikaze mugenzi wacu Kamana Ashira. Ariko mbere yo kugenda Tabita, ndagira ngo twibutse abadukurikiye ko ufite ikiganiro kijya gica kuri Radio Iteme nawe cyitwa ubumuntu mu bantu. Tabita rero mushaka kumukurikira muri icyo kiganiro cyangwa kumutera inkunga kugira ngo ashobore kugera kuri benshi, mwamuhamagara kuri telefone ye. Ndumva asigaye ayitanga, nta kibazo kuyitanga ahangaha. Noneho ukazajya mukamwegera, ni 226-246-588-90. noneho mukamwegera ariko mukamufasha kugera kuri benshi. Ikiganiro rero ubumuntu mu bantu gikunze guca ari ku cyumweru, ubwo mujye mureba schedule za Radio Iteme mumenye igihe kizabera. Ni ikiganiro kigamije gusa kwita ku bibazo ubundi by'abantu badafite kirengera. Ashire, ndagira ngo nawe ukore commentaire kuri iyi ngingo, ariko nkongereho ikibazo kimwe cya Karasira Aimable. Karasira yafunzwe bamurega ibyaha bibiri. Ibyaha bavuga ko ari uguha agaciro jenoside, kubera ko avuga aminimiza uruhare rwa leta cyangwa rwa FPR mu guhagarika jenoside, ariko akabivuga anabwira abantu, namwumvise namwikurikirane hariya kwa Agnes, avuga ati ndagira ngo nabyo niko bavuga, ariko nawe nanjye nkeneye umuntu wabinyumvisha mu buryo, sinzi niba mbuze connection. Ndakumva, ndizera ko urakoze cyane. Noneho aravuga ati mubinyumvishe. Ntabwo yigeze necessairement avuga ati simpakanya ibi n'ibi, ahubwo yavuze ibintu mu buryo bwa opinion atanga. Mu Rwanda rero turabizi ko nta muntu ugira igitekerezo. Of course opinion, hari igihe opinion ziba zitari, ntabwo opinion ari fact. Nicyo kintu leta y'u Rwanda itumva. Fact na opinion biratandukanye. Umuntu ashobora kugira opinion ukamurwanya cyangwa se ukamusubiza na fact, noneho agatsindwa, yenda ukamutsinda wowe. nta na rimwe uvuga ngo opinion y'umuntu ngo iri wrong, urayihakana, uravuga uti uribeshya. Ushobora kuvuga ngo iri wrong, mubabarire, ushobora kubivuga, ariko ntushobora kuvuga ngo wabimufungira
cyangwa se ngo kuko facts nizo ushobora kuvuga uti facts ufite ziratandukanye ariko opinion ni imyumvire yawe ite cyawe sinshaka kubisobanura wowe ntabwo ari wowe mbibwira Shiri ndabibwira leta y'u Rwanda n'abandi batekereza nkayo igitekerezo cy'umuntu cyaba gihengamye cyaba kitari ukuri ariko akaba ari avuga ati iyi ni opinion yanjye ntabwo agomba kugifungirwa icyo ni kimwe ikindi ni uburyo bamwongereho icyaha cya gatatu kiriya cyaha ntabwo uruvuga ngo ni icyaha gishyashya kiriya cyaha kibaho icyaha cyo kuvuga ngo ufite amafaranga udasobanura icyo ni icyaha gisanzwe cyane no muri Amerika no mu Rwanda gikwiriye kubaho ntabwo ari ishyano kumva ngo kiri mu bitabo by'amategeko ariko gikorwa ku muntu w'umukozi wa leta akenshi ndetse cyangwa se nk'abantu bakorera umuntu ukorera undi niba ngukorera Ashire narangiza ukavuga uti harimo amafaranga abura noneho ukavuga uti ukekwa ni wowe Jean Paul investigation igatangira bagasanga ufite amafaranga menshi ni circumstantial evidence zigaragazaho ko bishoboka ko naba mfite ayo mafaranga yaba afite isano naho ariya yaburiye ku bakozi ba leta aho bibaho cyane kubona nka ministre niba ahembwa miliyoni 2 ku kwezi ariko ugasanga adepansa miliyoni zigera kuri 5 icyo gihe uravuga uti hari amafaranga udashobora gusobanura inkomoko yayo igihe tuzi neza ko Ashir leta y'u Rwanda ifite abana abaministre bafite abana biga hanze bishyura 50,000 college akomeye cyane prive inaha muri Amerika tuzi ko umushahara batawufite tukaba tuzi neza ko umuntu nka Kagame yandika indege ze ku bantu nka Banshuti Manase nabitwa Jean Paul Nyirubutama izo ni facts izo ndege abo bantu bakaba umwe yari lieutenant igihe yayiguraga undi yari ministre w'ubucuruzi cyangwa se agikora muri ambassade hari sinzi ko ambassade ariko yari afite akazi ko mu rwego rwo hasi udashobora kumenya aho yavuye abo batarigera babaza umuntu wirukanwe ku kazi ntabwo ari umukozi wa leta ushobora no kuba yavuga ati izi ni gift birahagije kavuga ati izi ni impano nahawe nta kindi gisobanura kuri gukora mu gihe ari umuntu wigenga yashaka akagira miliyoni 50 keretse ushobora gutrasa ukavuga uti aya mafaranga twabuze aha turakeka ko izi noti zisa n'izi twabuze 10,000 turabona ko zishobora kuba zisa n'izi noti zufite bitari ibyo nta cyaha karashiramureka none ndagira ngo nuko ntashaka kugira ngo nsubire kuri cya kibazo ndagira ngo bifatanye ariko mbanze nawe ngo umwanya ureyajise kuri iriya audio wumvise y'urunana mu gihugu imbere aho rwatangiye kwita ku bibazo by'abaturage mbere y'uko tugera no muri guverinoma mbere y'uko rwanavuga ngo yenda rufite representation muri leta ariko bakavuga bati ntabwo ari ngombwa ngo ufite leta kugira ngo ukore ibibazo inakuke muri ibibazo by'ibanze reka duhere kuri icyo uzi no gukora commentaire kujya Karasira bwana Ashir urakoze cyane Jean Paul reka manze nshimire Tabita nubwo yavuye muri studio reka mushimire ku bitekerezo byiza yatanze n'ibisobanuro byiza yatanze ariko cyane cyane kuri iki gikorwa cy'ubumuntu mu bantu igikorwa nk'uko yabivuze kijyanye n'ishusho y'uko urunana rushaka kwitwara imbere y'ibibazo by'abanyarwanda ni ukuvuga politiki ishingiye ku bumuntu ibyo ku bantu babyifuza bashobora kureba manifeste zacu manifeste yacu titre yayo yitwa ngo gukora politike ishingiye ku bumuntu ibindi rero birivugira nk'uko urunana turushinga tukanarutangaza mu ruhame twavuze ko imvugo ari ingiro tuvuga ko tuzagira imyitwarire isa n'ibyo twandika ibyanditse muri manifeste kandi mbere y'ibi byose ndagira ngo nibutse abadukurikiye yuko ibi bibazo byose duhura nabyo ntabwo ari ibibazo by'ubuzima cyangwa byatewe n'ibiza cyangwa se
n'ikibazo wenda kijyanye wenda n'imihindagurikire y'ikirere, ni ibibazo biterwa na FPR. Ni ibibazo biterwa na FPR muri politike yabo ishingiye ku bwoba, ifite inkingi eshatu: ubwoba, imbunda, ubwicanyi. Imbere y'ibi byose rero urunana rushyize imbere politiki ishingiye ku muntu, ndetse rukanabishyira no mu ngiro, kuko bariya abaturage ba Kangondo twagiye tubatabariza kenshi, kimwe n'abandi banyarwanda bagiye babikora. Twagiye tubatumira kenshi kuri radiyo Iteme, tugenda tubaganiriza. Hari ibyo twagiye tubabwira bindi byo kureba uburyo barengera uburenganzira bwabo banyuze mu nzego za leta, ariko ibyinshi bagiye banyuramo byagaragaje ko nta nzego za leta ziri muri kiriya gihugu. Hari inzego zishinzwe guhohotera abaturage bo kugira ngo zibarengere. Ibi byose rero byarangiye mu runana, abantu barugize bavuze bati ntabwo tugomba gukomeza kurebera aba bantu bafite ibibazo, abantu baburara, abantu batagira aho batuye, abantu bashobora kugira ibibazo byo kujya abana bashobora kugira ibibazo byo kujya mu ishuri, bashobora kugira ibibazo bya uniforme, bashobora no kugira n'ibyo bibazo bya mituweli. Tuti reka mu mikoro yacu dufite tubafashe, kandi nk'uko byavuzwe si aba bonyine, n'amafoto abantu babonye si aya yonyine, ariko kubera impamvu z'umutekano, umutekano muke uterwa na FPR, byabaye nk'uko hari ibyo tuterekana. Ariko urunana rufite ibikorwa byinshi biri mu Rwanda, kandi bizakomeza no kwiyongera igihe cyose ruzaba rubishoboye kandi bizaba bikenewe. Ikindi navuga ni uko ni ubutumwa nshaka guha abantu bitwa intore, cyangwa bari abantu bahakirizwa, cyangwa se n'abari muri za diaspora. Hari abantu njya numva ngo bagira ibikorwa byo gufasha abaturage binyuze ngo mu bikorwa bya diaspora no muri za ambasade hirya no hino, bagahuza amafaranga ngaho bakohereza ngo mu Rwanda gufasha abaturage. Ayo mafaranga aragenda, sinzi niba agera no kuri abo baturage, ariko ikigaragara ntabwo ushobora gufasha abaturage kandi ubakandamiza, umwirengagiza, cyangwa se umukomera amashyi, ucinya inkoro, cyangwa se ugambanira na bagenzi bawe, ngo noneho ngo uvuge ngo urimo gufasha abaturage. Ibibazo abaturage bafite hariya ni ibibazo biterwa na FPR, ubutegetsi bwayo bubi. Ntabwo rero dushobora kuvuga ngo mugiye gufasha ngo abaturage mwirengagije ibibazo byabo aho bituruka kuri FPR. Niyo ndwara ihari, ibindi ni ibimenyetso by'indwara. Ubwo rero namwe turabakangurira guhangana n'indwara, kandi nimutanabikora ubwo amateka afite ibyo azababaza. Jean Paul, kuri ibi bijyanye na Kangondo, ndagira ngo mbihuze gatoya n'amakuru agiye utanga yo mu karere, cyane cyane ayo muri Congo no mu gihugu cya Uganda, kugira ngo leta y'u Rwanda ifate amafaranga iyashyire mu binyamakuru no muri ziriya ntore zabo, bavuga ngo bagiye ngo kuvuga ngo ibijyanye na politiki mu Bugande. Ndagira ngo mbabwire yuko ari ukwitera amajeki, kuko icya mbere bujya baravuga ngo umuntu yica akanyoni bangana. Izo ntore zirengagiza ko mu Bugande haba amatora, perezida akaba yatsinda afite 60%, opozisiyo ikagera 40%, abagize opozisiyo. Abo bantu barirengagiza yuko mu Bugande abantu bajya ku maradiyo no ku mateleviziyo bakavuga ibyo batekereza, nta muntu ubakomye cyangwa se ubahohoteye. Tugeze muri Congo, ibibazo byinshi biri muri Congo. Utarava i Bugande umbabarire, urakoze cyane kunyibutsa akantu nari niko ndetse nkavuga ariko nkaba ntakavuze ku by'Ubugande. Umugani wawe uravuze, wowe bivuze uti harya ngo ni akagi katangana, ubigeranyije mu yandi magambo, yica akanyoni bangana. Akanyoni bangana. Jewe wundi nkunze kuvuga ko ari ukugereranya bya bindi bavuga ko ngo hari amatungo atareshya, reka yenda ne kuvuga imvugo nyandagazi, mbyihoreye batazazi umugani ngiri. Ariko
mu gihe ushobora kubona nk'iriya myitwarire ya leta par exemple kuri iriya kaya Rujugiro Rwigara n'abandi bafashe donc abacuruzi bagiye bibeshaho abo bari bo bakakora umutungo donc bakaba ba self made, wowe ukabagirira ishyari ukabasenyera ukabambura ibyabo. Ariko i Bugande uyu munsi nasomaga inkuru ivuga uburyo Museveni yategetse, yenda ibyo byaba kuri jye nawe twadebata niba yenda binakwiriye cyangwa se niba ariko byagenda, ariko Perezida Museveni yategetse Rwanda nako Uganda URA ni Uganda Revenue Authority gusubiza imodoka Bobi Wine, imodoka ibafatiriye kubera ko ngo basanze barayisoresheje nabi. Donc hari imodoka yaje Land Cruiser Toyota bayisoresha amafaranga agera kuri miliyoni 150 z'amagande, ubwo ni hafi 40 z'amanyarwanda. Iyo modoka ngo basanga barayisoresheje make, ngo ubundi yagomba gusara 300 je pense na 143, ubwo ni hafi miliyoni 100. Ariko ngo impamvu yabyo nuko ngo baje gusanga ari autoblend, ari bullet proof, barongera barayifatira bongera kurevaluatinga kuyiha agaciro, basanga agomba gusorayo ariko banayifatiriye. So ngo ashobora ko yaratanze igice kimwe cyayo, noneho barigumanye, ariko Perezida Museveni avuga ati iyi modoka muyihe nyirayo. Ariko Uganda Revenue Authority iravuga ati ibyo ntacyo twayimushubije. Bamwandikiye urwandiko avuga ati nyakubahwa perezida yavuze ati tugusubiza imodoka yawe ariko amafaranga yo uzayishyura. Ibyo ntabwo rero mu Rwanda ho urabizi ko na Kangondo twavugaga n'utururi baradusenya natwe n'umuntu wikoreye amafaranga ye ku giti cye barayamwambura bakanamushaka umukenesha. Umupoza ukomeye cyane tumaze kumva Le Pen, tumvise Museveni ku buryo atreta abapoza. Hari ibintu umugani mufite aho muhurira, mufite ko muhangana, ariko iriya myitwarire ya FPR nta nubwo nzi nuko twanageranya, ariko mbabare guca mu ijambo nuko unyibukije ako kantu uriho ko rutangiye kugereranya ibihugu byombi. Nibyo urakoze, kandi ibyo uvuze nabyo nibyo. Mu by'ukuri rega twanabishyira muri wa mugani wa Kinyarwanda uvuga ngo umweru uturuka ibukuru ubu cyakwiriye hose. Ngira ngo twagiye dusoma henshi ahantu ngo Bayingana yigeze kubaza Kagame cyangwa se yigeze kumubwira ati you are physically and mentally unfit, how can you lead people? Ibyo rero ni ingaruka z'ibintu byinshi cyane nyine bituruka naho ngaho, ntabwo twatinya kubivuga. Hanyuma ngeze muri Kongo gatoya, hari ikibazo cy'umutekano gihari, abanyamurenge bibasirwa, hakazamo Tabara, kandi Tabara amakuru menshi n'amatohoza yerekana aho bakura imbaraga ni mu Rwanda nta handi. Bikomeza kugaragara ko leta y'u Rwanda ikomeje gukora iterabwoba ikorera abanyarwanda, igerageza no kurishyira no hanze. Ni abacanshuro, kandi ibi bintu bakora mu by'ukuri ni ibintu biri mu kugenda bita igihe. Ni ibintu wenda byakoze muri za 1994 biragenda birazamuka, ariko ahantu isi igeze niho wenda ubona no kutareba kure kw'abantu bashingira ubutegetsi bwabo ku bwoba. Isi ahantu igeze aho ibihugu bigomba gutera imbere mu bijyanye na ekonomi, mu bijyanye n'iterambere ry'abaturage, mu bijyanye n'amahoro. Kugira ngo rero ekonomi itere imbere yaba muri kariya karere cyangwa n'ahandi hose muri Afurika, hagomba kuboneka amahoro. Igihe leta y'u Rwanda izakomeza kwitwara rero nk'iri kidobya kuri ayo mahoro abantu bose bashaka, nta kabuza bizihutisha irimbuka cyangwa se ihirima ry'iyi FPR ya Kagame. Kuko ntabwo nshatse kuvuga ngo bizatuma ihirima, yatangiye guhirima
umuntu ufite ubutegetsi bushingiye ku bwoba, imbunda n'ubwicanyi, uwo muntu nta kindi kintu aba akoresha atari ubwoba, kandi nawe ubwe nta kindi kiba kimurimo atari ubwoba, kuko kugira ngo wumve ko abantu bazaceceka bakakubaha kubera ko ubatera ubwoba unabica, ni uko ubwabo wemera yuko nawe babigukoze watinya cyangwa se wagira ubwoba. ubwo rero ni ibintu biri mu kugenda biva ku gihe, bita agaciro. Mu gifaransa twabyita wenda ko ari ibintu biri mu kugenda biba perime cyangwa expired mu cyongereza. Akaba rero ari ibintu mu by'ukuri umuntu ureba kure yagombye gutangira no guhindura iyi politike, bagahindura za orientation. Ngira ngo Jean Paul ujya ubibona mu bihugu bindi byateye imbere cyangwa se n'ibyo muri Afurika, hari ukuntu abantu bagira gutya bati ibi bintu twakoze turabona bitarimo kugenda neza, reka tubihindure. Ariko iyi FPR ya Perezida Kagame ntabwo ifite izo gahunda, ahubwo ubona ko ikataje mu guhirima kwayo. Ngarutse rero ku kindi kibazo wambajije kirebana na Karasira, twakoze ikiganiro kuri radiyo Iteme n'ubashize icyumweru, aho twavuze mu bintu byasohotse cyane, twavuze yuko Karasira aba bantu yabatsinze. Karasira kugira ngo ajye kuvuga ibyo yavuze, kugira ngo aharanire uburenganzira bwe bwo kwisanzura mu gutekereza, mu gutanga ibitekerezo no kubisangiza abandi akurikije n'amategeko, ni uko yari azi aho agiye kubikorera, kandi yaranabibabwiye, aho abantu bamwandikiraga ngo itonde ngo batazakwica, aho abantu bamubwira ngo baguhaye utuzi, n'abantu bamubwira ngo bazagufunga. Ibi byose Karasira mu mutwe yari yarabirenze. Kandi byo koko impirimbanyi z'impinduka hari nivo zigeraho aho ziba zitagitinya urupfu cyangwa se n'ibibazo cyangwa se amakuba wamushyiraho kugira ngo aceceke, kubera ko aba ari ibintu bimutunze. Ni ukuvuga ngo ushatse no kubimukuramo ahubwo wamwica bikagira inzira, aho kugira ngo ugerageze kubikuramo ntabwo byakunda. Karasira rero yarabatsinze. Ku bijyanye n'ibyaha bamurega, sinzi ko dushobora gukomeza kwibaza, turacyasesengura, tumaze imyaka myinshi dusesengura, tuvuga ibibazo biri mu Rwanda, tuvuga uburyo inzego zitigenga, tuvuga uburyo inzego zose usangamo izina Kagame ahantu hose. Ntabwo rero dushobora kwicara ngo tuvuge ngo dutegereje ubutabera bukora bwigenga mu Rwanda, ntibishoboka. Hari akarengane kashyizweho n'iriya leta, niko ahubwo dushobora gusesengura. Ibintu Karasira bamurega niho kubura ibyo bamurega, kuko Karasira nta kindi yakoze usibye gutanga ibitekerezo bye. Ibindi byose amafaranga afite, ngo amafaranga bamusanganye. Jean Paul, na mbere y'uko ufunga umuntu, ibihugu dutuyemo buri mwaka umuntu aragenda agakora ibyo bita declaration d'impôt, ukagenda ukuzuza impapuro ukerekana amafaranga winjije, aho wayakuye, ukabyohereza mu nzego zibishinzwe. Hanyuma basanga baranibeshye bakakwandikira bati hano waribeshye, winjiza ushyiraho menshi cyangwa ushyiraho makeya, byose bakagukosora. Nta muntu ufungwa ibyo bintu bitarakorwa. Niyo kandi utinze kubikora, bakohereza impapuro, bakohereza za convocation, ibintu ukabitunganya cyangwa se bakanga kubitunganya, ubwo amategeko akaguhana. Kuri Karasira ibijyanye n'aya mafaranga ni ibikomeza kugaragaza imico mibi y'aba bantu bategeka u Rwanda yo gushaka kwikubira ubukungu bwose bushoboka, kandi bakabikora mu buryo sinzi ukuntu nabyita mu Kinyarwanda, ariko mu buryo buri cheap. Ni ukuvuga ngo barahimba icyaha n'ikitabaho baragihimba. Kirazira mbese barayimitse kugira ngo bakomeze babone ubwo bukungu, baranemeye kirazira bayishyira aho ngaho imbere. Ni ibintu biri cheap cyane. Iki cyaha bamurega cyo kuba ngo yatunze amafaranga ngo atavuze ngo aho aturuka cyangwa iki, bayobewe ko Karasira bamwirukana kuri izi mbuga zose turiho, bayobewe ko abantu bahise bateranya amafaranga kugira ngo bamufashe kugira ngo atazicwa n'inzara. Ibi byose barabizi, kugira ngo rero baze bashake gukina abantu ku mubyimba cyangwa se bashaka kuzana ibintu by'ubwenge bavuga ngo Karasira ngo amafaranga ngo yakuye hehe. Ni ukwigiza nkana, ni no kubura ahubwo reka mbivuge ni nko kubura ibitekerezo fe mu by'ukuri. Ni ukuvuga ngo aba bantu barenze ihaniro ku buryo batakimenya n'uburyo
bavuga ibyaha umuntu yakoze byanditse mu mategeko. Ibindi bamushinja n'ubwo bwisanzure bwe yaharaniye, ariko ahubwo baranatinze. Twari twiteze ko Karasira bazamufunga kuva na kera, kubera ko aba bantu umuntu ujya urangwa n'ubwoba nta na rimwe ajya yumvikana n'ikintu cyitwa ubwisanzure ubwo ari bwo bwose. Niyo bwaba ari ubwisanzure bwo kureba umupira w'amaguru nabwo bibatera ikibazo. Nibyo byabaye kuri Karasira no ku bandi bari mu Rwanda, harimo n'abishwe, harimo abafunzwe, harimo ababuriwe irengero, ariko ibi ntibitangaje kuri leta iyobowe na FPR itegekesha abantu igitugu, ubwicanyi, iryo terabwoba, imbunda, nta kindi bategeje atari ibyo ngibyo. Ubwo rero ibyo bakorera Karasira uko bimeze kose, amateka ya Karasira turayafite deja, turayafite, tuzi ibyo yakoze, ibikorwa bye yarabigaragaje mu gihe gito cyane, yavugiye abaturage, yakanguye abanyarwanda benshi cyane. Ibi ngibi rero bamukorera navuga ko ari nko kubura uko bagira, kandi ari no guta umutwe mu bibazo bateza abanyarwanda. Ni ukuvuga ngo uraza ugakataza ukandamiza abantu, ariko ubwawo bikageraho bikagutesha umutwe. Igisigaye rero ni uko tubona amaherezo yabo, kuko kurimbuka byo byatangiye kubaho, amaherezo yabo yaratangiye, dusigaje kureba wenda umukino wa nyuma wabo uko uzagenda. Jean Paul, sinzi niba nari nsubije ikibazo warumbajije, niba hari icyo nibagiwe wenda kinyibutsa, ariko ndumva ari ibyo ngibyo nashaka kuvuga. umva ibyo twavuga byo ni byinshi muri cya gihugu, ariko ndagira ngo tubisubikire ahangaha, tuzongere ubutaha. Shire, ndabizi ko nawe amasaha yawe aba atoroshye, ndetse ngushimire kuba washoboye kuboneka ku munota wa nyuma kugira ngo tuze dukore ikiganiro, kandi nibaza ko ubutaha utazatinda tuzongera guhurira muri iri sesengura, ndetse no kureba aho ibikorwa bigeze, ibikorwa by'urunana bigeze, kuko nk'uko na mugenzi wawe yabivugaga yuko hari gahunda zindi ziri imbere nazo tuzagezwaho, iyindi ntambwe cyangwa se izindi ntambwe nazo zizakomeza guterwa mu Rwanda kugira ngo ibibazo bimwe by'ibanze tubibonere umuti, noneho ibya politiki nabyo bizakemurwe mu gihe kizaza no mu gihe cyabyo. Ashire rero urakoze. Arakonongeraho gato cyane, wihangane, n'ubutumwa ntanga muri iki gitugu ndengakamere FPR ishyira ku banyarwanda n'abandi bari hanze. Harimo strategy bafite yo gukomeza kunaniza abantu muri uru rugamba. Ubwo rero ndagira amabwire ko tutananirwa, ahubwo ko buri munsi tugenda twiyongera imbaraga zo gukora ibyo dukora, kuko biturimo kandi tuzi ko ari ngombwa kubikora. Ubwo nabivuga kubera ko wari unshimiye uvuga ati wigomwe ku munota wa nyuma, igihe cyose bizashoboka nzajya ntanga umusanzu wanjye. Murakoze. Yakoze cyane Shire Kamana rero, ndetse na mugenzi wacu Tabita Gwiza takiri kumwe, ariko twari kumwe mu gice cya mbere. Mugire rero ibihe byiza, noneho naho ubutaha by'umwihariko jewe tuzasubira mu kiganiro uyu munsi cy'ejo bundi ku wa kane. Uyu munsi ubwo ibiganiro ariko byacu birakomeje, nababwiye ko urwatubyaye ruvuga cyangwa se rucaho buri wa gatatu. Sinzi ko ruzacaho, iyo communication sinyifite ubu, yazashira uramutse we hariyo ufite, kuko rwaciyeho ku munsi w'ejo. Ubwo rero ariko mukomeze mukurikire rero abakunzi bacu, gahunda y'ibiganiro byacu mwayisanga kuri radiyo Iteme. Ubwo mwamenya niba ejo ihari cyangwa idahari, natwe tubanabamenyesha mu buryo bundi. Mwakoze rero kubana natwe, mugire ibihe byiza. Ni mu kiganiro cyacu uyu munsi tuzongera guhura, ariko ikiganiro cy'igihe ni iki, kikaba gisoreje ahangaha. Mugire ijoro ryiza. Mvuze ijoro ryiza, ariko hari bamwe bari mu gitondo. Kugira umunsi mwiza. Karasire Maure nabayeho umuboyi, nkorera
abategetsi bo kamwe n'itifu nahigima gatoya ngo dore ikigaraje namwenyura gatoya ngo dore iyo ntore kishwaha yo guhakwa indekesha ububoyi kiye gushaka imbere urujijo nabagije kararise ngo n'igikara imiryango yacu ntitubana n'ibikara bandagira zubeda ngo kuko ari zobe ubwo ndeka burundu kuzashaka na rimwe kishwaha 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 inoza urwango mana yinyize kishwaha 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 imbuza kuba njyewe mana yinyize oya kishwaha kishwaha bado ujuba tatu ubararenga magana abantu ku mirenge bashakiwe amazina uramanuka uramuka kwirirwa byo biragurwa abantu baricwa weruyagize birimbi butaka n'ubuhemuka bw'imfura ipanga intama aha